amazi yamaze kugera nk'ahantu ibiraro biruzura amazi agatamena mu mazu yacu. Ngembone kibaza ruko babuza aho batigeze bayagabanya. Ngo bayobeje amazi ngo bagende bayayoboreye mu mazu. Ukuno amazi ase. Amazi kuhagerage narindimo mu nzu mbona yamenye yatangiye kuzamo hatangiye guhehera. Amahirwe twagize. Ahisa hitana. Uyu mwenge ureba amabuye byataye pfa hariya. Aba baturage bavuga ibi. Nabaturi santire yo kumubuga yerereye mu kagari ka Gitara no murenge wa Kabareho mu karere ka Kayonza. Ni santire neza yiterereye munsi ya gasozi, gusa hejuru yako gasozi hari umuhanda wubatswe na karere ka Ngoma ari nawo nandaro yo kuba amazi awuturukamo amanuka agasenyera abaturage nk'uko babihamirije Prime TV. Hano mu kagari ka Gitara umuhanda uturuka ikibungo ukomeza kugera ku kibaya wakozwe na karere ka Ngoma, ariko amazi ntabwo bigeze bayobora nk'uko bikwiye ngo amazi agende aho yateguriwe kujya. Amazi iko imvura iguye asenyera abantu. Ibyo tuvuga tukabitangira n'urugero, twagenda ku nzu nyinshi ziri hano mu muhanda mukareba ukuntu zigiye gusenyuka bitewe n'amazi yatewe n'uyu muhanda, kandi uyu muhanda batarawukora ntabwo amazi yasenyeraga abantu. Amazi yo rwose yaranatumaze n'ejo bundi twari tugiye, ariko none ikintu dushaka twashaka wenda bareba ukuntu bareba ari amazi nayo bayatunganye yere gusenya aya mazu. Mwabibonye n'ibibuye biruzuye nk'abantu dutuye hano ruguru munsi y'umusozi wo kaga dufite akarengane karenze, kuko amazi yose aba ngabo ajya kubageraho twebwe tugezeho mbere, tugasanga rero ni ikibazo dufite. Nukuri mugerageze mudukurikiranire kuko n'ubusanzwe ikiraro bari bashyize hariya bagikuyeho, bamaze kugikuraho ubwo ahuru tukaruguririye agahita amanukira kimwe ibintuze byafatwamo hano agahita amazi adutera. Ariko babonye uburyo bashyiramo ibiraro amazi agacika intege, nta kibazo wenda ntabwo yakongera kudutera. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gitara avuga ko nawe iyo imvura iguye amazi atemba akinjira mu kagari kabo, ngo gusa ubuvugizi burakomeje. Amanukana n'amabuye akaza yagera ku kiraro, ku biraro bagiye bashyiraho agahita asandara akajya mu baturage, ugasanga amwe yinjiye mu nzu z'abaturage rimwe na rimwe hari igihe aba menshi, ugasanga n'ubukagari mu nzu mu nyubako y'akagari amazi ho naho yinjiye. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza bwadutangarije ko aribwo bukimenye by'iki kibazo, gusa bakaba bagiye kuganira n'inzego bireba harimo n'akarere ka Ngoma bagashaka umuti urambye. Uyu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Kayonza, Kagaba Hilo Alon. Ayo makuru nibwo tuyamenye, reka tuze tuyagenzure. Ubwo muti urambye wo uraboneka hagati y'ibiganiro n'izo nzego, kuko urumva ni umuhanda uri plan karere ka Ngoma, kuko dufite aho tugabanira koko nk'uko bivuze. Ubwo turashakira igisubizo hagati yacu na karere ka Ngoma na RTDA. Uyu muhanda ukomeje guteza isura aba baturage wubatswe uturutse mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma, gusa biturutse ku kuba ubwo hakorwaga uyu muhanda harangijwe inzira zayoboraga amazi, ngo niyo ntandaro atuma ashoka mu isantire ya Mubuga agasenyera abaturage. Demokrasi Eric, Prime TV, mu ntara y'Iburasirazuba.